kongeye turatomboye bana b'Imana kuba nyagasana duhamaganga kuri buri munsi kugira ngo duhure nawe maze duhirwe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure natwe nyagasana araduhamagaye kuri iki cyumweru cya kane gisanzwe tariki 29 mutarama 2022 kugira ngo duhirwe. Umuntu uri kumwe n'Imana arahirwa. Isomo rya menye mu gitabo cy'Umuhanuzi Sofoni umutwe wa kabiri umurongo wa gatatu n'umutwe wa gatatu umurongo wa 12 kugeza kwa 13. Nimushakashaka uhora mwe bw'abiyoroshya bo ku isi mwese mugakurikiza amategeko ye, ngaho nimuharanira ubutungane n'ubwiyoroshye. Ahari byazabaviramo kubona aho mwikinga ku munsi w'uburakari bw'Uhoraho. Isiraheli nzagusigamo umuryango yoroshya ukanacisha bugufi ukazashakisha ubuhungiro mu izina ry'Uhoraho. Abasigaye bo muri Isiraheli ntibazongera gucumura ukundi cyangwa bavuga ibinyoma. Ururimi rubeshya ntiruzongera kumvikana ku kanwa kabo, ahubwo bazarya kandi baruhuke ntaho batera intugunda. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 146. Hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Uhora arenganura apfa karengane, abashonje akabaha umugati. Uhora abohora imfungwa, Uhora ahumura amaso y'impumyi, Uhora agorora ingingo z'abahinamiranye, Uhora agakunda ab'intungane. Uhora arengera abavamahanga, agashyigikira imfubyi n'umupfakazi. Uhoraho n'Imana yawe uko ibihe bigenda bisimbura n'iteka. Hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Isomo rya kabiri ry'umuhoro ya mbere Pawulo mutatu yandikiye Abanyakorinti umutwe wa mbere umurongo 26 kugeza ku 31. Bavandimwe, mwebwe abatowe n'Imana nimurebe uko muteye. Murasanga kuko abantu nta bahanga benshi babarimo, nta n'ibihangange byinshi barimo, ndetse nta na benshi bafite amavuko y'ikirenga. Ahubwo rero iby'abantu bita ibisazi nibyo Imana yihitiyemo ngo irindagize abiyita abahanga, kandi ibinyantege nke ku bantu nibyo Imana yitoreye ngo isuzuguze abanyamaboko. Byongeye abatagira amavuko bisuzugurwa, nibyo Imana yihitiyemo ngo ihindure ubusa abiyita imbonera, kugira ngo hatagira umuntu n'umwe wikuza imbere y'Imana. Niyo mukesha kuba muri Kristo Yesu, uwo tubereye kubw'Imana ubuhanga n'ubutungane, akaba ariwe kandi udutagatifuza akanaturokora. Mbese nk'uko byanditswe ngo ushaka kwirata wese niyiratire muri nyagasani. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nimwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izabanyishi mu ijuru. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mwivaje ntagatifu kwanditswe na Matayo umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugeza kwa 12. Muri icyo gihe Yesu abonye ikivunge cy'abantu aterera umusozi aricara, abigishwa be baramwegera. Nuko araterura arigisha ati, hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Hahirwa biyoroshya kuko bazatunga isi humurage. Hahirwa abababaye kuko bazahozwa. Hahirwa abasonze ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Hahirwa abakeye ku mutima kuko bazabona Imana. Hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abatotezwa bazira ubutungane kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Murahirwa niba batuka bakabatoteza bakanabeshyira ku buryo bwose ari njye babahora. Nimwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo nakuzwe iwawe, agakuzwe iwanjye. Turi buze kumererwa neza kuko Yesu Kristo akunda umugenzo wo kwiyoroshya, kwicisha bugufi, niho atambuka aza atugana. Bana b'Imana, nitwishime tunezerwe kuko ingororano izaba nyinshi mu ijuru. Amen, amen, amen. Ingororano izaza ryari? Igihe nyine uzaba wakoze neza, bityo nyine ukazahemberwa hehe mu ijuru. Bakristo bavandimwe, aha ngaha tugeze ni kuri buri munsi. Tugiye kuzirikana urugendo rwacu ko turi abagenzi tuva mu isi tujya mu ijuru. Bizaba ryari? Ibaze nanjye nibaze.
uko biri kose hano ku isi umuntu ashobora guhirwa akamererwa neza ariko uje uzirikana ko ibya hano ku isi bigize gute bicagase ntago byuzuye guhirwa nyabyo no guhirwa uri kumwe n'Imana imbona nkubone na niyo ngingo remezo tujye kuzirikanaho uyu munsi kuri iki cyumweru igira iti guhirwa no kuri kumwe n'Imana nanone ikinyuranyo cyabyo kugorwa no kuri Imana nuko rero mu Kristo umuvandimwe nanjye ndakwifuriza ko wowe nanjye tuza kuvanga kuri buri munsi wamenye kiguhesha amahirwe nanoze kuvanga aho umenye ikintu cyose gituma udahirwa niki kintera guhirwa niki kimbuza amahirwe nyagasani dutegura amasomo ryoshye cyane aza kudufasha ko kumurangamira kugira ngo tuzirikane ko guhirwa nyakuri ari ukubona Imana imbona nkubone naho hano ku isi ushobora gutunga ibya mirenge ugatunga ugatunganirwa ariko uje uzirikana ngo ndi mu icumbi ndi hasi ntabwo ndagera hejuru kugira ngo mbe nabasha kubona Imana biransaba kuzamuka nkajya hejuru nkajya gushakashaka Imana gushakashaka Imana rero guhirwa ni ukubana n'Imana kugorwa ni ukubura Imana nyagasani uze kumva kuva ahangaha nahiriwe guhirwa nyakuri nuko nza gukubona nyagasani isomo rya mbere baratubwira koko uko guhirwa koko ari ugushakashaka Imana kumvise umuhanuzi Sofonia atwerekeza ku mana ndetse akaduhana kondisiyo z'abashobora kubona Imana z'abashobora guhirwa ubwo yagize ati nimushakashake uhora mwego biyoroshya bo kwisi mwese mugakurikiza amategeko ye amen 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 guhirwa no gushakashaka uhoraho guhirwa no gutunganira uhoraho iyo ufite Imana ubuhiriwe iyo ufite Imana uba wishimye iri somo nanone ratwerekeza kuri wa muhanga ya definition y'umuhanga ensage sa celui qui fuit le péché et cherche Dieu ngo muhanga nuhunge icyaha akajya gushakashaka Imana ngo umutima wiyoroshya ni ubona Imana ni ushobora gukenera Imana nkuko n'umurimbyo wa Zaburi yikirije iri somo atwereka koko Imana tuyishakashaka bidusaba natwe kugira inyota y'Imana gukenera Imana ubwo yagize ati hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari yabo amen amen ese guhirwa n'ubukene bihurira he nabyo dukomeza kugenda tubona muri amasomo ubwo ni somo rya kabiri hari umutagatifu ari Korenti ikorenti nk'ahantu hari hasanzwe hari amacakubiri hari umutagatifu ari gushaka kubunga abereke ko ubwenge bwabo bagomba kubishyira au service de Dieu au service de l'église bitwa kabigisha natwe tubwiriramo ko ubuhanganya kuri nyine ari uko uri kumwe n'Imana ari ugushakashaka Imana ubwenge ubuhanga no kugerekeza ku Mana ubwo Paul umutagatifu atubwira ibyo Imana ko aragatangaza ndetse n'amayobera ibyo abantu bazamura Imana yikabimanura ibyo abantu bashyira hasi Imana yikabizamura ngubwo ubuhanganye bw'Imana Paul umutagatifu akabwira ati murasanga kubwo abantu abahanga benshi barimo nta nibihangaje byinshi barimo ngo ndetse nta nabenshi afite amavuko y'ikirenga ngo ahubwo rero ibyo abantu bita ibisazi ngo nibyo Imana yihitimo kugira ngo yirindagize abiyita abahanga amen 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 ese mwigo bakristo bavandimwe ntimurabona abantu b'impuguke abahanga bafite za doktora sinakubwira bize bakaminuza ariko batazi Imana ariko aribo bapinga Imana ese mu Kristo muvandimwe nurabona umuntu ukize cyane ufite ibintu bya mirenge ariko atikoza ingoro y'Imana ntasenga ntajya ku musozi nk'abandi bose nurabona abantu bakize ukabona rwo babuze Imana ushobora kuba warara muri etage ukarara mu nzu y'umutamenwa hari amazi no mu Rwanda bita ngo amazi uducurama ukarara mu nzu y'agacurama ko kwikaze cyane ariko kajya urarucuramye kubera iki iyo ubuze Imana nyine uracurama ngo ushobora gukira ariko ni ubuze Imana shwi 000 ngo wa mugenzo Paul umutagatifu na dusaba uyu munsi kwiyoroshya ko bizana Imana iwacu nkuko tugomba kugana Imana Imana nayo iriyoroshya ize dusanga natwe mu kuyisanga tugomba kwiyoroshya ananyigisho y'ivanjiri uyu munsi Yesu azamutse ajya ku musozi umusozi muri Bibiliya usobanura cyangwa ushushanya ahantu hirengereye ahantu tugomba gusanga Imana kuzamuka nkajya gushaka Imana kujya ku musozi kugira ngo mpure n'Imana Yesu nawe agiye ku musozi n'abigishwa be Yesu rero agiye kuri uwo musozi kugira ngo koko agire gute bagumane n'abigishwa be kuko kugumana n'Imana niko guhirwa nyako nibwo rero twumvise ivanjiri iri mu ngingo umunani ntera hirwe ni iki kiguhesha guhirwa turaza gusanga muri ivanjiri ihuriyeho ibintu byinshi abo Yesu yitabahire turaza gusanga koko bya bindi bya Paulo aribo tubona hano ku isi bagowe ngo kuko iby'Imana nangiye kuvuga ku bantu twebwe tubona nk'aho bicuritse
nyamara Imana yo iragorotse kandi byabiba bigororotse. Rero cyiza ntabwo nagendera ku bantu ahubwo nagendera ku Mana. Nguko guhirwa Nyagasani ari kudusaba uyu munsi, guhirwa ni ukugumana n'Imana. Turaza gusanga muri ibi byiciro koko hibanzemo abakene, abashavuye, abababaye, abamerewe nabi hano ku isi. Ariko aba ngaba bakaba ari bo bagenerwa murage b'Imana, bagenerwa murage b'ijuru. Kubera iki? Nuko nyine iyo umuntu ari hano ku isi acungiye ku Mana bwa bukene, gukena ntago ari kurepfa na ruguru, ntago ari kubura icyurya n'icyo wambara, ahubwo gukena no gukenera Imana. Na nicyo matashaka kutuganishaho, gukena ngakenera Imana. Ngumva buri gihe mfite inyota y'Imana, ngumva buri gihe najya gushakashaka Imana. Ngaho amasomo ari kudutembereza, ngo buri gihe ngumva mfite inyota y'Imana, buri gihe ngumva koko nashaka Imana. Ese mu Kristo muvandimwe, wowe ujya wumva mu buzima bwawe koko ntajye kiragera kumva koko ufite inyota y'Imana? Aha, uzasanga abantu benshi hano kuri iyi si hari igihe ugira icyaka cy'umugabo, ukagira icyaka cy'umugore, ukagira icyaka cy'umukobwa cyangwa cy'umusore, ukagira icyaka cy'inzoga, ukagira icyaka cy'ibintu. Iyo nyota y'ibintu bya hano ku isi gusa, ariko ukaba udafite inyota y'Imana. Kandi byaba ukumva iby'Imana utabyikoza, ugashakashaka ibintu byinshi cyane, ibintu bya mirenge, amafaranga, ariko bikaza kurangira ugeze gute udafite Imana. Aho ngaho uragowe, kuko nyine kugorwa ni ukubura Imana, naho guhirwa ni ukubona Imana no kuri kumwe n'Imana. Hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Bakristo bavandimwe, tujye twibuka ikintu cy'ingenzi kitubashije hano ku isi, ni ukwitegura ijuru. Turi hano ku isi, intego ya mbere ni ukugira ngo twitegure ijuru, kuko twaremewe kuzajya mu ijuru. Rero ibintu byose uzabonera hano ku isi, ujye uzirikana ngo biracagase, ntago bihwitse, ntago bishyitse, kuko mu ijuru ho niho bizaba bishyitse, niho tuzuziza wa mubare karindwi, la perfection. Na niyo mpamvu umuntu uhiriwe koko, urahirwa hano ku isi nibyo bigakunda, ariko ujye uzirikana ngo guhirwa nyabyo ni hehe? Ni mu ijuru. Nguko uko Yesu Kristo azamuka ku musozi ugahura n'Imana. Umuntu wahuye n'Imana koko arahirwa, nanjye kuvuga araberwa, arambara nyine akaberwa, kuko uri kumwe n'Imana nyine abahiriwe. Ese mu Kristo muvandimwe, uzi impamvu koko uhora ubabaye ukambije agahanga? Uzi impamvu uhora utishimye? Aha, ucunge neza uraza gusanga impamvu ya mbere ari uko utari kumwe n'Imana. Niba uri kumwe n'Imana koko ntago ushobora kubabara, urishima kabone ugahura n'ibyago witoteza agahinda, ariko ntibikubuza ibyishimo by'Imana imbere, ibyishimo byo mu mutima ari byo mahoro. Ese mu Kristo muvandimwe, waba uzi gutandukanya umutekano n'amahoro? Aha, bavuga ko umutekano ni nk'umuntu urinzwe, ukaba urinzwe n'imbunda, ukaba urinzwe n'amasasu, ukaba urinzwe n'abantu bakomeye cyane. Yewe hari n'abandi barindwa n'imbwa, babagabo barindwa n'imbwa, ushobora kuba urinzwe n'ibyo byose. Ariko icyo gihe ujye uzirikana ngo mfite umutekano. Ariko ushobora kuba ufite umutekano udafite amahoro. Umunyamahoro rero ni umuntu ukora neza. Ikizakubwira umuntu w'umunyamahoro ni ugukora neza, ni ugutica abandi, ni ugutagirira abandi nabi. Uwo ni umunyamahoro warahiriwe nyine ari kumwe n'Imana. Naho intambara, ibyo bisasu bikurinze, uza kwihorera ku bandi, uza guturitsa, iyo ngiyo uzamenye ko ufite umutekano ariko ubuze amahoro. Kuko amahoro nyine, umuntu ufite amahoro agirira abandi neza, umuntu ufite amahoro akora neza, umuntu ufite amahoro arasenga, umuntu ufite amahoro agana ingoro y'Imana. Nawe ufite umutekano shwi, ntabwo ushobora kwikoza ingoro y'Imana, ntabwo ushobora gusenga, kuko icyo nyine aba ari ku gitutu ati baranyishe we. Nawe umuntu ubereye mu mahoro arya kajumba kakarya mu mahoro ntawe umuhagaze hejuru. Naho iyo ufite umutekano gusa, ushobora kurarira amafiriti, ukararira inyama, ukarya ibiryo biryoshye ariko utaryohewe, ukarya ibiryo biryoshye ariko ukabura peti. Naho wawundi uri utujyaho narinjye kuvuga duciriritse, akabaho neza, agakurusha umutekano, agakurusha amahoro, kandi wo kuko ufite ibintu bya mirenge kubutunze ariko udafite amahoro zero. Mu Kristo muvandimwe, ushobora kuba ukize ukabona amafaranga agura igitanda, ariko nta n'aho uzabona amafaranga wabona ugura ibitotsi, gusinzira neza, ukarya utwawe, ntawe uguhagaze hejuru. Ngaya amahoro bakristo bavandimwe, nguko guhura n'Imana, kuko nyine wucuzwa n'Imana, Imana niri gukurinda. Nguko bakristo bavandimwe, kurindwa n'Imana. Twebwe abategetsi b'isi, abantu b'isi, turindwa n'abantu, tukarindwa n'ibintu, nibyo bya bisasu biturinda. Ariko tukaza kwibagirwa ko uburinzi bukomeye ari ubw'Imana. Tugomba kwishingikiriza Imana, tugakenera Imana, njyewe nyota y'Imana, kumva ashaka gusenga. Se mu Kristo muvandimwe, uyigira inyota ukumva ugiye gusenga, ukumva koko birafashe, ukumva ko ukumbuye gusenga,
gukumbura gusenga abakristo bavandimwe, ujye ukumbura gusenga, ukumbure guhura n'Imana, aho gukumbura ibisasu, aho gukumbura intambara, aho gukumbura amatiko n'amakimbirane, gukumbura Imana. Ese nawe warirwa mu bahire cyangwa warirwa mu bagowe, byababaje kandi byaba iwawe niho hari za gatanya ziri kuvuza ubuhuha, nta mahoro ahari, ariko mfite umutekano, mfite ibintu n'akantu, murakize mwaraminuje, ariko shwi mu buziki, mu zikintu cy'ingenzi mu buzima, aho muragowe, abantu benshi baho bagowe, bakristo baho bagowe. Muri aka kanya tugiye kunyarukira hirya kure cyane muri Afurika, dukore y'umwitozo, umwitozo witwa ikanzu ya Emmanuelia, la robe do Emmanueli, ikanzu ya Emmanuelia. Buri wese atege amatwi aze kumva amateka cyangwa inkuru y'iyi kanzu. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umukobwa wari mwiza cyane, iby'inyuma rwose, ufite uburanga ndetse bishoboke ko yari afite n'umutima mwiza, ngo akaba yari umwarimu mu mashuri abanza. Uyu mukobwa rero ngo yari afite ikanzu nziza cyane rwose, imeze neza ku buryo yayambaraga nawe nyine akaberwa, ndetse nabo mu nyuba kumva baraberewe, barishimye, baramwishimiye. Ikanzu rero Emmanuelia ngo yayihozagamo cyane kubera ko nyine yumvaga koko ari imushimisha. Ngo ikanzu rero ngo ikaba yarageraga ku birenge rwose, imeze neza, ayishimiye, n'abandi bamureba bakishima. Ngo Emmanuelia rero baramukundaga cyane aho yigishaga, kuko yari afite n'ubwenge, akigisha abana neza, bakamukunda pe. Ngo umushahara bamuhembaga ngo ari amadolari 50 ku kwezi. Emmanuelia yarakora rwose, abyishimiye cyane, abyishimiye cyane, abyishimiye cyane, koko biranamutunga, amererwa neza. Ngo umunsi umwe rero abonye koko ari gushakishwa cyane kubera ubwenge yari afite, aza gutangira kugaya umushahara. Amaze kugaya umushahara, aza guhura n'umubose wari ufite hoteli, hoteli ikomeye cyane, nuko aramurembuza ngo ajye kumuha akazi muri ya hoteli. Ubundi ahita amukubira umushahara kabiri kose, byumvikane arava kuri 50 ahita agera ku madorari 100. Ngo iyi hoteli Emmanuelia yari agiye gukoramo yari etaje ifite nivo 7, kandi kuri buri nivo ya etaje ngo uko azamukaga ugiye muri etaje ikurikiyeho, nandiko igiciro cyagendaga kizamuka. Nuko rero nk'uko bisanzwe Emmanuelia we bamutangiriza hasi gukora hasi. Ubwo rero itegeko rya mbere ry'abantu bakoraga hasi, nuko Emmanuelia murumva yakanzu ikuntu yayikundaga, yari ndende cyane kandi agomba gukora muri hoteli ariko byo hasi. Nuko rero bose aramubwira ati, rero hawogeze mu mugi ntago kiri mu cyaro, iyi kanzu yawe biragusaba kuyikatamo byibuze ikagera munsi y'amavi. Nuko Emmanuelia koko kugira ngo gukore amadolari 100 yakanzu aragenda koko ayisubiraho igera munsi y'amavi. Nuko atangira gukora ngo nyine hasi mu cyumba cyo hasi. Nuko bukeye Emmanuelia ngo areba hejuru muri etaje ya mbere kuri nivo ya mbere, maze arungurutse asanga bari guhakora uburyo bagomba kuba bambaye n'uburyo igiciro kizamutse. Nuko bukeye asaba boss ati, nanjye ndashaka gukora ahangaha. Gukora ahongaho rero kwari ukugenda akagabanya kuri ya kanzu ye, kuko ayikunda cyane atayivanamo n'ubundi, maze koko agakubirwa umushahara ukagera mu madolari 200. Bukeye Emmanuelia koko atangira muri etaje ya mbere, atangira kuri ya nivo ya mbere, noneho yakanzuye isigaye igera ku mavi amadolari 200 akaba arayacyuye gukwezi. Bukeye nanone Emmanuelia areba hejuru kuri etaje ya kabiri asanga bahakora ari amadolari 400, nawe asaba ko nyine bamwongeza kugira ngo atangire guhakora. Abahakoraga amakanzu yabo yagombaga kuba agera hejuru y'amavi. Nuko Emmanuelia nawe kugira ngo ubone y'amadolari 400 yakanzu n'ubundi aragenda yisubiraho, ubundi y'amadolari 400 koko akajya yibikaho. Nuko bukeye Emmanuelia arebye hejuru asanga bahakora bahembwa amadolari 500, ariko nanone yakanzu agomba kongera kuyikataho mpaka igeze mu rukenyerero. Nuko nanone Emmanuelia azamuka ya etaje ya gatatu y'amadolari 500 koko atangira kuyibikaho nk'abandi bose. Hashize igihe Emmanuelia koko yareba abandi bari hejuru muri etaje ya kane, akumva koko arababaye cyane, kuko iyo hejuru gato babonaga amadolari 800, nuko yifuza nanone kujyayo kugira ngo akomeze gusaruza amadolari menshi. Ageze hejuru yakanzu kugira ngo koko iberwe no gukora aho ngaho muri iyo taje ya kane, yagombaga kuyikataho hejuru, none atangiye kugera hejuru ihita ihinduka isengeri, nuko atangira guhembwa amadolari 800. Ubwo niyo mukuru cyasigaye etaje zingahe kuri 7? Hasigaye etaje 2. Nuko Emmanuelia yabona ka gasengeri yambaye akumva koko kamuteye ipfunwe, nuko arazamuka ajya muri etaje ya 5 kugira ngo arebe nawe yihabera. Asanga abakora aho ngaho bisaba gukuramo n'agasengeri byose bagakuramo, ubundi igiciro cye cyongera amadolari 1000. Nuko bageze muri etaje ya 6, Emmanuelia yakorera amafaranga rwose igihe kirekire
uko abakoraga muri etaje aho ngaho ya gatandatu bari bameze bose bambuye bose bakuyemo kwa dusengeri bose barakuyemo nuko ngo umunsi ukurikiyeho baramubwira bati umva rero Manueliya usigaranye etaje imwe gusa ubundi koko ugakubirwa kabiri waruri ku madorari 1000 ugahita ubona 2000 byihuse hasigaye etaje hanyu mugiye kujyamo yo kugusha neza abakiriya kuryamisha neza abakiriya bakarara neza bagakunda hoteli yacu nuko Manueliya yumvise ko agiye gukubirwa kabiri akajya abona amadorari 2000 ku kwezi nuko kera kabaye nyine arazamuka muri ya etaje ya nyuma ya 7 ubundi koko akagusha neza abakiriya sinakubwira nuko yakanzuye Manueliya izimira gutyo agenda kataho agenda kataho kugenda zamuka kuri nivo agenda zamuka kuri nivo bikaza kurangira sigere ku gasengeri nako biza kugenda gakuramo kuko yaje kumukubira kabiri amadorari 2000 amadorari arashyushye sinje wahera haheri kanzuye Manueliya uburyo nyine yahisi hera aho ngaho nyine nawe wakongera kwimubaza ntiyakongera kwibona ikibazo kikagera iti bakristo ko Emmanueliya arangije taje zose anange kuvuga ageze ku musozo ageze hejuru asigaje iyihe ibaza icyo kibazo nanjye ndacyari gukibaza igisubizo nta kindi Emmanueliya asigaje kugwa hasi nanjye kuvuga kagusha amazuru asigaye kugwa hasi ubundi akandavura yanduye byarangiye nyine ubundi akandavura nyine kwandura bitavuze ndamutse mvuze ko apfuye yandakarira ariko ikigaragara igeze muri etaje hejuru yirangije etaje zose buryo zacunge abasigaye gusa kuzahananduka bakristo bavandimwe iri zina rya Emmanueliya mwaryumvise Emmanueli Noheli Noela Emmanueliya bivuga ngo Imana turi kumwe yifashe izina rya Emmanueli Emmanueliya ukagenda buhoro buhoro ukuraho za e m m waza noneho kurangiza ukajya hejuru gakuraho igicumi bita ele cya gicumi gisobanura Imana ubundi haza gusigara akantu mu iryo zina muri kuryumva akantu bita ni Emmanueliya mbega wowe kwikuraho izo nyuguti zose ikaza kurangira ukuyeho na L igicumbi L mu gihe bari kivuga ngo Imana Dieu Elohim ikaza kurangira kuko ukuye Imana mu buzima bwawe nibwo bizarangira wambaye iki wambaye ubusa ni Emmanueliya bigatwigisha ko iyo utagifite abantu iyo utagifite n'Imana ntaho busigariye gupfa biba byegereje nirinze kuvuga kuba wambaye ubusa kandi umaze kwambara ubusa nyine nta kindi kiba gisigaye usibye kugusha neza nyine abakiriya kandi mbere witwaraga neza mbere umushara wawe warumeze neza none utangiye gushaka kurarikira iby'abandi kurarikira ibyamira ngiye kurarikira ibyo hejuru Emmanueliya wakuyeho Imana ukuraho n'abantu biza kurangira usigariye kuri ni ubusa nyine wambaye ubusa kandi buryo urebye ubusa ukabona ubusa wambara ubusa bikaza kurangira ko kuhinduye ubusa bikaza kurangira uhindutse ubusa nguko bakase bavandimwe ushobora ko ufite ibintu ariko niba nta bantu ufite nta n'ubuntu bw'Imana buryo ubufite warozi ko ushobora ko ufite icyubahiro ariko utiyubashye akamvuga igira iti plus le saint je monte plus il montre son derrière uko ako gatnyamaswa kagenda kazamuka na niko kari kurushaho kugenda kigaragaza inyuma bikazanjye nyine gahanandutse ngo Emmanueliya ukazamuka mu byubahiro ukazamuka mu byohera makuzo bagupfukamira bagukubitira amashyi impundu nyinshi cyane ariko bikazaranye rugeze hejuru shyu cyo bita chite libre ugahitugwa wese ukagusha amazuru nkuko abakristo bavandimwe iyo uri kugenda uzamuka za etaje mu ngeso mbi ugenda uzamuka ukuramo imyenda biza kurangira nyine uri kugusha neza abakiriya mu ijoro uri kuryamana n'abandi wishowe mu ngeso z'ubusambanyi warabaye umucuruzi kazi urabona amadorari 2000 ariko ukabura ubuzima bwawe bizarangira uri kwanduranya bizarangira urarandavuye ushobora kubona amafaranga menshi ariko warabuze Imana ufite ubuzima upfuye uri kumungwa waragowe ufite amanote ufite ibintu ufite amamodoka ufite ibibanza ufite amazu menshi cyane ufite za etaje zikomeye cyane ariko uri hejuru ariko ukabura Imana bikaza kurangira ko kuhanandutse ese mu Kristo muvandimwe uri kuzamuka muri etaje ubugiye ku musozi gushakashaka Yezu guhura na Yezu kuri uwo musozi kugira ngo nawe uhirwe wumve inkuru y'abahiriwe cyangwa ubugiye ku musozi kugira ngo urujye kurwanya Imana mu ngeso mbi z'uburaya aho muri etaje kugusha neza abakiriya wasanga nawe ikanzu yawe yarahindutse nk'iya Emmanueliya wasanga uragiye unusura ku ngabire z'Imana kanusura umubiri wawe bikaza kurangira uri kunusura roho yawe kandi byaba ngo kutongera guhura n'Imana nta gasengesho kwe umwiryane ni wotonzi wawe
urakura mu mafaranga urazamukura zamuka ariko ubuzimana bakristo bavandimwe ese amafaranga yawe agufasha guhura n'Imana cyangwa akujyana kure y'Imana nawe ukazambuka muri etage ugenda uzamuka uhororo nk'aba Emmanuelia bikaza kurangira shite libre ugahitugwa kugusha amazuru bitabuze ujya ku musozi ujya gushakashaka ibintu cyangwa ubujye gushakashaka Imana turebe uri twese umwanya tugenera Imana ku munsi ese koko umwanya ngenera Imana mfite inyota y'Imana nange mfite inyota ya Yezu gukorera amafaranga mu gitondo ngakorera amafaranga nijoro ukaza kure ndi gushakisha imibereho hano ku isi ariko ni nkibagirwa Imana mu buzima bwanjye ibintu bikankora umutima ku cyumweru nkajya mu mirimo ikomeye cyane ariko nkaza kwibagirwa nuko nasenga nkaza kwibagirwa nuko nahimbaza icyumweru aho ngaho nange nzamera ngiyo kanzu ya Emmanuelia abantu benshi twabamba makanzu ya Emmanuelia bizarangira koko ayibuze neza neza ukayibura kandi wari warododoshikanu nziza uyikunze bikana tuganisha nanone ku mwenda wacu batisi mwenda w'ubutungane tugenda tunusuraho buhoro ducagagura ukawucaguramo kubera iyi ngeso ikaza n'ubundi ukongera ukawucagagura ingeso yindi ukaza ukongera ukawucamo ikaza kurangira umeze nk'ishati isengera bitabuze ikaza kurangira noneho ngize n'isoni nange kukuramo ikaza kurangira koko nambaye ubusa nguko abenshi twambaye ubusa tutabizi kubera iki ya makanzu ya Emmanuelia amakanzu Imana twambitse kwagiye tuyanusura ngubwo ubutungane kwagiye tunusuraho bikaza kurangira koko tugiye hejuru bikaza rangira duhanandutse kubera iki kwa buzimana umuntu wese wabuzimana abagowe naho uri kumwe n'Imana abahiriwe mwese bifurije guhirwa iki kimwe kidufasha guhirwa kandi muhora n'Imana mu buzima bwa buri munsi mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen padre musumukora disilasi wa diocese ya Cyangugu.